Ladies and gentlemen, how are you doing? In today's video, we are going to learn synonyms with their examples. Tugiye kwiga impuzanyito ndetse n'ingero z'uburyo zikoreshwa. To begin, impuzanyito yayo ni to initiate, gutangira. Urugero, the project begins today. Cyangwa se ukavuga the project initiates today. Umushinga uratangira uyu munsi. Indi nshinga ikurikira ni to finish. Impuzanyito yayo ni to complete, gusoza cyangwa se kurangiza. Urugero, she finishes her assignment. Cyangwa se ukavuga she completes her assignment. Yasoje umukoro we. Indi nshinga ni to move. Impuzanyito yayo ni to relocate, kwimuka. Urugero, he moves to a new city. Cyangwa se ukavuga he relocates to a new city. Yimukiye mu mujyi mushya. Yimukiye mu mujyi mushya. Indi nshinga ni to stay. Impuzanyito yayo ni to remain, kuguma. Urugero, she stays at home. Cyangwa se ukavuga she remains at home. Yagumye mu rugo. Indi nshinga ni to meet. Cyangwa se to encounter, guhura. Urugero, he meets new people. Cyangwa se ukavuga he encounters new people. Ahura n'abantu bashya. He meets new people. Cyangwa se he encounters new people. Ahura n'abantu bashya. More examples. Izindi ngero, to learn. Cyangwa se to acquire knowledge, kwiga. Urugero, she learns new skills. Cyangwa se she acquires knowledge of new skills. Yiga ubumenyi bushya. Urundi rugero, to share. Impuzanyito yayo ni to distribute, gusangiza, gutanga, kugabanya, gukwirakwiza. Urugero, he shares his resources. Cyangwa se he distributes his resources. Atanga imitungo ye, asangiza imitungo ye. Ntago yikubira, arasabana muri makeya. Indi nshinga ni to explore. Cyangwa se to investigate, kuvumbura ikintu gishasha, kuvumbura ikintu kitari kizwi. Urugero, she explores new territories. She explores new territories. Cyangwa se ukavuga she investigates new territories. Avumbura ahantu hashya, avumbura amatware mashya. Territories ni amatware. Territories ni amatware. Urundi rugero, to discover. Synonyme yayo ni to find, gushaka ikintu gihishwe, kuvumbura. Urugero, he discovers new information. Cyangwa se ukavuga he finds new information. Avumbura amakuru mashya. Avumbura amakuru mashya. Urundi rugero, to create. Cyangwa se to invent, kurema, gukora ikintu kitari gisanzwe kibaho. Urugero, she creates new products. Cyangwa se ukavuga she invents new products. Akora product nshya zitari zisanzwe zibaho. Akora ibintu bitari bisanzwe bibaho. Synonyms of adjectives. Impuzanyito z'ama adjectives.
Synonym of adjectives. Impuzanyito z'ama adjectives. Happy, joyful, cyishimye. She is happy today. Cyangwa se ukavuga she is joyful today. Uyu munsi arishimye. She is happy today. Cyangwa se ukavuga she is joyful today. Uyu munsi arishimye. Big cyangwa se enormous, ikintu kinini. Urugero, the house is big. Cyangwa se ukavuga the house is enormous. Inzu ni nini. Inzu ni nini. Irindi jambo ni fast, cyihuse. Impuzanyito yaryo ni speedy, cyihuse. Urugero, the car is fast. Cyangwa se the car is speedy. Imodoka irihuse cyangwa se irihuta. Imodoka irihuse. Irindi jambo ni smart cyangwa se intelligent, umunyabwenge. Urugero, he is smart cyangwa se he is intelligent, ni umunyabwenge. Irindi jambo ni beautiful. Impuzanyito yayo ni gorgeous, ikintu cyiza. Gorgeous cyangwa se beautiful, ikintu cyiza. Urugero, this dress is beautiful. Cyangwa se ukavuga this dress is gorgeous. Iyi kanzu ni nziza. This dress is gorgeous. Iyi kanzu ni nziza. More adjectives examples. Izindi ngero z'ama adjectives. Old, ikintu gishaje. Ancient, ancient, gishaje. Old cyangwa se ukavuga ancient, gishaje, gikuze, cya kera. The building is old. Cyangwa se ukavuga the building is ancient. Iyi nzu irashaje. Cyangwa se iyi nzu ni iya kera. Irindi jambo ni new. Impuzanyito yaryo ni modern, gishya, ikintu gishyashya. Urugero, the technology is new. Cyangwa se ukavuga the technology is modern. Ikoranabuhanga ni rishya. The technology is new. Cyangwa se ukavuga the technology is modern. Ikoranabuhanga ni rishya. Irindi jambo dufite simple. Impuzanyito yayo ni straightforward, cyoroshye. Simple cyangwa se straightforward, cyoroshye. Urugero, the instructions are simple. Cyangwa se ukavuga the instructions are straightforward. Amabwiriza aroroshye. The instructions are simple. Cyangwa se ukavuga the instructions are straightforward. Amabwiriza aroroshye. Irindi jambo ni complex. Impuzanyito yayo ni intricate, intricate, kigoranye cyangwa se gikomeye. Urugero, the problem is complex. Cyangwa se ukavuga the problem is intricate. Ikibazo kiragoranye. This problem is complex. Cyangwa se ukavuga this problem is intricate. Iki kibazo kiragoranye. Urugero rwa nyuma ni quiet. Ijambo rya nyuma. Quiet cyangwa se peaceful, gituje, gifite amahoro n'umutekano. Quiet cyangwa se peaceful.
the environment is quiet, cyangwa se ukavuga the environment is peaceful, ibidukikije biratuje. Quiet cyangwa se peaceful, gituje. The environment is quiet, cyangwa se ukavuga the environment is peaceful, ibidukikije biratuje.